Ntekereza rero mama amaze impungenge, sinzi kuko jyewe numva nkeneye ko mubana mu mutuzo, mu rukundo, ibintu byose bikagenda neza. Davina, ukaba wishimye ukanezerwa. Boringo. Davina, mfite affaire ngomba kujya. Ntabwo ugomba kuba bazi ubwira ibyawe Nkeneye nawe muri gusohoka. kunyina ntabwo. Boringo, ndasubiremo n'ukuri ko mama wanjye ararwaye Davina. kubera wowe. Davina, va mu nzira. Ntabwo mpava. Rimwe. Boringo, ntabwo ugomba kuhava. Va mu nzira. Boringo, Boringo. Kabiri, va mu nzira. Boringo, ntaho uva. Hanyuma mwana wawe uragira ngo bigende bite? Ibi byose si biba biteye. Njyewe mwana wawe, ngwino wicare hano tuvugane. Kuva wagera aha ngaha nta mahoro nigeze ngira. Kuva wagera ibintu byose byahise biza mu rwaserera. Mwana wawe, ngwino wicare hano nkubwire nanjye ikimbabaza mu mutima wanjye. Ngwino wicare hano tuganire. Mwana wawe, uzi ikintu kimbabaza kikanashengura mu mutima? Ni igiki? Ni uko utajya utekereza ngo ushungure urebe ejo hacu hazaza. Ejo hacu wowe nande? Njyewe nawe Wowe mama nande? wakubyaye. Njyewe nawe mama wawe wakubyaye. Hari ikintu ngiye kukwibutsa. Nta mwana ukura yigira inama. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, uribuka yuko nta banyagusenge ufite ngo bakugire inama? Uribuka ko so yakunsiganye uri umwana muto cyane uterura gutya? Uri muto ngahangayika kugira ngo wige, ngahangayika kugira ngo ubeho. None umaze kuba umugabo, ureba ukuntu ungana, umaze kumenya ubwenge, ufite ibikorwa bigaragara. Nuba n'umusaza ubona nkiriho, nta wundi muntu ugomba kubaha, nta wundi muntu ugomba kugisha inama atari nyoko wenyine wakubyaye, waguhangayikiye nk'uko abandi babyeyi bahangayikira abana babo. Okay. Mama, warakoze, wagize neza, warambyaye. Tikanya ngushimira icyo kintu. Warandeze ndakura nk'uko ubivuga, ariko ubu aka kanya ikintu kindi mu mutwe ni ukujya gutabara Davina. Ndabyumva kandi ntabwo nigeze nkwangira kugira ngo ujyeyo. Gutabara ni byiza, ni n'igitekerezo cyiza. Ari usenga utekereza kugira ngo bajye kubona babone ndaje, ba mwana wanjye ngiye kumushyingura ntarigeze muca iryera akiriho. Urumva ibyo atari amahano. Ikindi cya kabiri, reba muri biriya bintu by'imihango ya kinyarwanda, nk'ubu ngubu nkubujije ikintu ukagikora urakenyuka rwose. Urumva? Umva ahubwo ngewe wenda nk'inama nakugira mwana wanjye, ndumva wafata amafaranga ukahereza Davina, ukamubwira uti ngaho genda ujye gushyingura iwanyu n'ibindi byose wenda bisabwa. Erega mwana wanjye, n'ubundi nta n'ikintu amaze aha ngaha muri uru rugo. Ngenda hari nakora ibintu ibyo ari byo byose. Uzanye n'imbwa sha, nyine imbwa nyikure mu cyaro, nyikure mu gikene, nyivane mu butindi, nyizane mu mujyi, nimara kubona agafaranga itangira kumbyembana umutwe imbesire. Ariko boss, biriya bintu ni ibyo muri iyi minsi gusa, ushobora kuba nawe afite ikindi kibazo wenda kimugoye. Umva mbese, Ntabwo mvuze ngo umuvugire cyangwa umutange ibisobanuro. Ese boss wajyangije ubundi irange ndicange mu ruhe rwe. Ndashaka inyana y'imbwa igonga amaguru ukayavunagura ariko atansiyo utazamwica. Turi kumvikana. Ayo maguru nayavuna ariko se iby'akazi atararangiza. Utangiye kuvuga ko utazabikora nzabyikorere. Karakunani. Bose bifate nkaho amaguru narangije kuyavuna. Ndetse nanakora n'ibindi birenze uko bishaka. Reka nanjye hari urwego rumwe nshaka kunkuraho ukanshyira no ku rundi. Mbarabwire Graham. Akazi nguhaye karoroshye cyane no kuzimya buji. Karoroshye n'itoto rwose. Kumfatira umugenga ukamuvuna amaguru nta kindi. Ibisiga nanjye nkazabyikorera. Turi kumvikana. Byumva. Naho ibyo kuvuga ngo ducirikanye amafaranga ntabyo gucirikana nge nzakugenera. Hari akandi ngazi ngufitiye ku mugore ari gahunda nshaka tuzapanga. Turi kumvikana. Nge nzakugenera. Ndabyumva boss. Very good. Shoferi. Sawa, we are together. Sawa boss, turi kumwe. Good. Go. Oya. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bushoboka ngiye ngomba kujya gutabara Davina. Bankenya nakenyuka byagira gute byaba amahano ngiye ngomba kujya kumutabara. Ariko ntekereza sinzi ikintu utekereza cyangwa yenegereza impamvu ukomeza kwihamira kuri uyu mugore. Uyu mugore utabyaye uyu mugore utagira. Ariko si ibintu byo kubyara mama mwarakomeje kugira iturufu. Ibyo bintu byo kubyara mama mukomeza kuzana mama mubivuga. Ugomba kubaka umuryango ukawungura. Umuntu utabyara we ntabwo abaho. Abaho ariko aba afite ikintu abuze. Aba afite ikintu abuze. Mama. Kurongora ni inyungu zanjye. No kutabikora nabyo ni inyungu zanjye. So nta muntu n'umwe nawe ubwawe urimo. Nta muntu n'umwe ufite uburenganzira ku buzima bwanjye n'uburyo ngiye ngomba kubaho. Ikindi kandi umunezero n'amarangamutima by'urugo rwanjye ntabwo nshaka ko mukomeza kubyivangamo. Hanyuma ushatse kuvuga iki mu byo numvise? Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga ngo jya mu nzu uzinga ibintu byawe uhita usohoka utahe. Ngo ndavuze ngo jya mu nzu uzinge imyenda yawe n'ibyawe byose biri muri iyi nzu ubifate uhita utaha. Mama ndakwirukanye. Ngo ndakwirukanye. Ngo iki? Kose watuje. Ndabizi harabona nagize uburangare rwose pe, uruhare rwanjye ndarwemera muri icyo kibazo, ariko ibyo byose bifite impamvu zabinteye kandi izo mpamvu zirafatika. Tuza rero. Bori, nta kintu na kimwe ushobora kunsobanura ngo nyumve. Urumva? Nakoze ikosa rikomeye mu buzima bwanjye rishobora no gutuma umuryango wanjye banca. Ariko ibyo byarabaye kandi byararangiye Davina. Sinzi impamvu ugaruka iteka kuri ibi bintu, byarabaye byararangiye. Hanyuma se reka turebe imbere kandi ibintu bizarushaho kugenda neza, ndabyizeye. Bizarushaho kugenda neza. Bizagenda neza Davina. Bori, bizarushaho kugenda neza gute? Na stress zawe mwirwa mu ntera we na mama wawe. Bizagenda neza gute n'ibintu wirwamo ntazi ibyo ari byo? Ese bizagenda neza n'ibintu wirirwa umpisha wanze kumbwira ibyo ari byo? Ikiguhisha. Ntabwo uzi ibintu umpisha. Tuzagarukiriza aho Davina. Unyereke iki? Tugende nkwereke ibyo umpisha. Unyereke iki? Tugende kunsobanura. Ako si ibintu iki? Tugende. Ni iki? Ngwino hano Bori. Ako se ni iki? Unyereke iki? Iki se ngwino guma. Guma aho ngaho. Uzajya uhora umbesha ubona njye ndi umwana ubona. Bori, ndashaka ko usobanura ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Banza umbwire ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ushaka kuza ukansobanura ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Usigara uri umuganga mbimenye. Bori, ibi ni ibiki? Ntabwo rero mbaza. Kuki ufata nk'umwana? Ndashaka umenye ikintu wanzaniye hano. N'urukundo wambeshe ntarwampaye. Ubundi naje hano gukora iki? Ushaka kuzanyica, ushaka kunkorera iki? Ntabwo rero mbaza. Sobanura ibi ni ibiki? Davina. Nakubujije gukinisha kunkorera ku bintu unyivangira muri aferi. Ibi byihura nawe ku munsi wa mbere nakubujije ibintu Davina, nakubujije kukinisha kunkorera ku bintu. Boringo, ibi bikora aferi zihe? Aferi iki? Umuntu w'umugabo ugenera icyo usigaye wica abantu. Ibi ni ibiki? Ayo makashi nayo ikizi telefone ni ziki? Amafoto y'abakobwa ibi ni ibiki? Nshaka kunsoba. Garukirizaho. Ntabwo ndi umwana. Davina garukirizaho. Davina garukirizaho. Boringo, iyo garukiza yawe maze kuyirambirwa. Urumva neza? Ntabwo ndi umwana uzajya uhora ufata uko wishakiye. Sinshaka kuko ushaka kunkubita. Ushaka kunkubita Boringo. Ushaka kunkubita. Ahubwo ntabwo bihagije nda. Nyica. Nyica. Nyica, nyica. Davina. None yapfuye magazi nyica. Davina. Nyica Boringo, nyica. Nyica. Nyica Boringo, nyica. Allo? Umva, ndashaka unshakira ikirungo cyiza cyiza kiryoshye. Kuko ndashaka kwikiza isazi iri hano. Urabizi ko isazi yiguye mu mata umuntu atayanywa. Kandi ikindi cya kabiri, umenye yuko kubogora amata nabyo ari ikibazo mu buzima. Ndashaka rero ubinkorere. Ikindi kandi utagomba kwibagirwa. Ndashaka ko unshakira akababi ko guhunguza ibitagangurirwa byagiye bikajya mu nguni zose z'inzu. Ibitagangurirwa bikajya binyubaha, bikubaha n'izo nguni zose z'inzu risize irange ryiza. Wabyumvise? Ndashaka yuko bitazarenze ejo tutanyweye iyo supu. Gahunda ni gahunda. Sawa. Mari, nta magambo menshi mvugana nawe. Akazi kakozwe cyangwa ntabwo kakozwe? Akazi kananiye. Uvuze ngo iki? Ukaba ugikora ikimerageza ubwo. Sohoka se mvira mu birori. Uretse kurakara rero nkubwire. Amasaha tuvugana mufite amakuru aturuka muri Kongo ko ari umukiriya ushaka cyane cy'ingagi. Wiki? Kandi afite amafaranga turemera no kohereza urubanza. Sure. Good, good news. Nta kintu kinini kitugoye kirimo. Turakimugereza muri Kongo, akazi kacu karangirira aho irindi rwariza. Good. Ariko ikibazo kirimo harimo akantu. Akazi kandi. Harimo ikibazo cya Boringo. Uwo musenzeje maze gute kandi? Ubu rero tuvugana, Boringo wenyine niwe uzi ahantu hari icyo cyana cy'ingagi, ni nawe uzi n'inzira twacamo tukigeza ku mukiriya. Rero urumva ko tukimukeneye. Oh my God. Nese amakuru yaba yafite icyo cyana cy'ingagi? Amakuru yari afite neza cyane, kuko nanjye n'ifoto niwe nayivanyeho. So? Ikintu rero kugira ngo dukore yinjire muri ako kazi agakore neza, hari icyo akeneye. Akeneye iki se kandi? Akeneye ko wamwishyura amafaranga ye yose umurimo, kandi ukayamuha kashi. Musinzi ahantu hose mba nagiye bantakatana, ndanyiri iburyo ngasanga Boringo, naca ibumoso ngasanga Boringo. Ntabwo bose nkurikije amafaranga ari muri kano kazi, ndumva wamwishyura. Anyway, muhamagare nyuma y'amasaha abiri tuziguremo amafaranga yiwe. Ariko runama mwitegure dukore akazi kandi tugakore neza. You understand? Yes boss. Good. Kambikora. Sawa. Boringo, nimba ntibeshye neza ugombye kuba watashye. Kuko nimba wabuze n'itike ntabwo. Ntabwo Boringo yabwiye kuri bugende. Akira. Bye najya hese hari umwana nibagiwe shobora kuba yo nosa. Shobora kuba naribagiwe haya nkaba naramujyana ibere. Ariko Boringo ndashaka kubaza ikintu kimwe. Ubundi njye nawe dupfa iki? Ese Boringo yaba yarafite undi mugore nkaba narashatse umugabo naragiye mu mwanya w'uwo mugore, cyangwa se hari undi mugore waramuteguriye uzamushingira? Ndashaka kumenya ikintu kiri inyuma y'ibi bintu byose, ku buryo uva iwanyu ukazinga ibintu byose ngo uje guhangana nanjye. Niyo yaba ahari cyangwa adahari, ubundi wowe yakubitsemo iki? Ubundi akubitsemo iki wowe? Nambitsemo iki? Ushatse kuvuga iki? Shatse kuvuga ko nta kintu na kimwe akubitsemo, kuko nta kana uteruye, nta kana uri guhereza ibere, nta kana kari mu nda nibura ngo menye niba kari nibura mu nda cyangwa hari n'iyavuyemo, ngo cyangwa agatamba aha ngaha ngo mbimenye, menye icyo akubikiye, menye n'icyo aguhereye agaciro. Ahubwo hani, yes, iri joro rigomba kuba iry'umunezero wanjye nawe. Nyuma y'igihe kirekire, ubu noneho nditari ko twakora buri kintu cyose gishobora gutuma witwa umugabo wanjye nanjye nkitwa umugore wawe. None? Yes. None se reka gukuramo imyenda. Urumva? Davina waritse tukazagira ko naniwe nukuri tuzi. Oya reka tuzakora ndananiwe nukuri kw'Imana. Umva please babe. Mfata kwinjiza ndashaka gufiringa nkakumva. Ndananiwe. No, urumva jewe urafite iminsi irahari uri umudamu wanjye. Naho waretse tukazabigira n'ubutaha. Take it easy, nta bintu bikaze chérie. Ese ubundi ubikoze ubiki? Kuki kuva nazana utubushaka no kuyigira nk'umugore wawe? Ese basi we ntabwo uba unshaka. Ariko iyo wifata ugaterura ukambwira amagambo nk'ayo ngayo, tuvuge ko utazi umwana wawe, tuvuge ko utazi umuhungu wawe. Umwana wanjye rwose ndamuzi neza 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 cyane. Ubundi kuki umbwiye gutyo? Ntabwo uzi Boringo. Njye ndamuzi nyine. Uva kubwira mama wa Boringo, Boringo niwe wankuye iwacu huti huti, ataretse ngo nsuzire na mama, nta n'umuntu n'umwe yashatse ko mvugisha, abanzanye hano. Ubwo ngo yari afite ngo pressure ngo yirumvishe ngo ibihuha ngo barenda kuza kunsaba iwacu, ngo aravuga ngo kugira ngo banshake ngaziyahura, araza kuntwara kubera urukundo namukundaga, nemera kuzana nawe, ndemera nirengagije icyo ari cyo cyose, ndaza nzi ko ari urukundo. Ngeze hano ibyankoreye si ibi ngibi byose biri kureba kuva nagera muri uru rugo. Buri munsi tugiye kuryama aryama ku mupaka, nduzi ko ari ku mupaka, nta n'ubwo ashaka kunyigira nk'umugore yashatse. Sinzi icyo yanzaniye ngo nimba ari iki ntacyo nzi. Urumva njya kumubwira ngo ngaze byibuze ngo ngakore inshingano zo mu buriri, wapi? Namubwira ngo sheri nyegera mfumbate, wapi? Ayirwa mu malaptop, yirwa mu maproje adashira. Ese uragira ngo nzitere inda, nzirongore, nzikora iki? Mwajye mureka ngo mwajye mureka ko nanjye mfite ibintu bimbabaje byinshi. Umwana wanjye, umwana wawe urabeshya. Urabeshya. Reka nze muhamagare, ubundi agukoze isoni ngewe niyumvira gutya. Ndashyira naho parerere. Muhamagare wumve pe. Umwana wanjye. Ahubwo turaramamagara. Allo? Oui, aracyahari. Nse nakora iki? Muguheze wamuhamagaye kuri telefone ye ntabwo ayifite mu ntoki. Akira. Yego rata mwana wawe. Bori, ndagira ngo nkubaze niki kitagenda neza mu buriri. Ndashaka menye, ndakubajije ngo niki kitagenda neza mu cyumba cyawe. Nizere ko kwibukije ko ugomba gutaha. Fata urutelefone rwawe, mva imbere washinziwe. Ntacyo ukeneye. Nta mafaranga yawe nkeneye, kuko uwo wose ni umutungo w'umwana wanjye. Okay, ugomba rero kugira ngo ukagenda. Davina ndagiye rusigaremo, ariko ntago nzatinda kugaruka.